dukomeje gushima Imana yo ikomeje kuba mu ruhande rwacu, natwe dukomeze tuyikomezeho kandi dukomeze twigire ku birenge byayo, dusobanukirwe n'icyo Bibiliya ivuga. Tugiye gukomeza n'igice cya gatatu kivuga ku buyobe bw'idini cyangwa se uburyo ki amadini ayobya abayoboke bayo cyangwa se ayobya abayoboka. Muri kumwe na Nzeyimana Alexis nk'uko bisanzwe kuri Just in Time, aho tuganira amagambo ya Bibiliya. Twatangiye urugendo kandi rukomeza rwo gushyira ahagaragara, gushyira ku karubanda ubuyobe bw'idini n'uburyo ki amadini akomeje kuyobya abantu kandi bigira intama kandi ari amasega aryana, bakoresheje Bibiliya gukomeza kuyobya abantu biyitirira izina rya Yesu, gukomeza gukura abantu kuri Yesu, gukura abantu ku rufatiro rwashyizweho na Yesu, ndetse rwashyizweho n'intumwa n'abahanuzi, gukomeza gukura abantu ku Mana ahubwo bakabajyana mu irimbukiro cyangwa se muri Gehenomu. Okay, ni ukuvuga ngo bakomeje gushimuta, bakomeje kuba abanyazi. Yesu yaravuze ngo nigiye mwungeri w'ukuri, nigiye mwungeri mwiza upfira intama ze, nigiye mwungeri mwiza intama zumva ijwi ryanjye zikankurikira. Sibyo, abandi bose ni abanyazi, iyisegarije barazisiga. Sibyo, ibibazo bije abashinga amadini murabizi, abayoboke b'amadini mubyumva neza kundusha. Mbese ibibazo bije b'abayoboke b'abayobozi banyu b'abandi mwitaga bashumba, hari icyo babamarira? B'abandi mwajyaga mwirirwa mutura amaturo ngo murimo murubaka umurimo w'Imana, murababona? Mbese iyo mukennye murababona? Ni ukuvuga ngo iyo ibibazo bije baranyerera. Icyakora cyo nanone Bibiliya ivuga ibyabo ikavuga ngo abo bashumba bameze gutyo, abaragirira ibihembo intama atari izabo. Niryo jambo Bibiliya yakoresheje, abaragirira ibihembo, babandi bahembwa buri kwezi, babandi bafite ibyo bapfumbatizwa, babandi abadiaspora barimo koherereza amadolari, babandi abayoboke babo bagurira mu modoka, babandi bafite ibyo bakura mu murimo bakora bitirira Imana, bavuga ko ari uw'Imana. Abo ngabo iyo isegarije ikizabikubwira ko bigira abakozi b'Imana nyamara ntaho bahuriye nayo batanayizi, bakorera ibifu byabo, bakorera Satani mu by'ukuri, kuko Satani niwe ugira abakozi, ntabwo Imana igira abakozi. Nuko ntabwo bababarana n'intama, hoya bakuramo akabo karenge, hari n'aburira indege bakigira ahandi. Mwarabibonye cyagiye batangira gufunga insengero mu Rwanda, aho kugira ngo umuntu ashishikajwe no kubahiriza cyangwa se no kuzuza ibyo Leta yasabaga, abenshi bahise biyurira indege bigira ahandi. Sibyo, ubwo ngubwo abayoboke babo babasigendera, nyamara babandi birirwaga bakora ibitangaza n'iki? Hari benshi, hari insengero nyinshi zafunze burundu kubera yuko icyo bapfanaga n'icyo, barashyira ku munzani bagasanga nibajya kubahiriza ibyo Leta ishaka bazahomba mu buryo bw'amafaranga, bakajya aho bigishoboka. Biteguye ko na hariya biramutse bihindutse bagenda. Sibyo? Hari abantu babwiriza, hari abantu uzasanga bitwa abapasiteri, reka sinakubwira bibitangaza biki, ariko bamuhindurira inshingano cyangwa bamwirukana kwa kundi babahagarika nyine basigaye babahagarika mu idini ye, kubera ko ni abakozi babo. Buriya ibyo idini rikora jyewe sinjya mbivera, ni abakozi babo. Usanga ufitanye kontra na ADPR, niba ADPR rero iguhagaritse, uri umukozi wa ADPR, wijya hariya ngo uvuge ngo mu itorero rya Kirisitu ngo byacitse,
itorero rya kirisitu koya konta rufite sa yesimiho na kirisitu ngoherejwe watumwe na kirisitu niba waratumwe na kirisitu ntabwo ushobora kugira ikibazo cy'uko adeperi yaguhagaritse wakomeza ukavuga yesu ariko niba wavugaga yesu kubera ko hari ikinjira niba wavugaga yesu kubera yuko abana bawe uzumve ibyo baganya ntabwo baganya yuko abantu bagiye kubura agakiza oya ahubwo baravuga twari twarafashe imyenda none so ubungubu abana bacu noneho ubungubu abana igihe cyakigeze cyo kujya kwiga ubungubu amazu twakodeshaga biragenda bite nicyo kibazo bafite ni imibereho yabo ntabwo ari ikibazo cy'intama yego okay twikomereze rero twa tugeze mu gice cya gatatu noneho tugeze ku ijambo rivuga kwizera abaheburayo igice cya 11 umurongo umurongo wa gatatu niho twadusoreje igice cya kabiri haravuga ngo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana kwizera niko kutumenyesha ntabwo ari pasiteri ntabwo ari bibiliya ntabwo ari ibonekerwa byayo ni ngo twabonekewe ngo Imana yatweretse oya ntabwo ari ubuhanuzi nta kindi kera kirabo ntabwo ari abamarayika ntabwo ari inzozi ntabwo kwizera niko kutumenyesha yuko isi yaremwe n'ijambo ry'Imana isi bivuze isi n'ibiyirimo byose sibyo kwizera niko kutumenyesha ko yaremwe n'ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana ni iri abavuga ko Bibiliya ari ijambo ry'Imana Bibiliya niyo yaremye isi Bibiliya yanditswe ejo bundi Bibiliya yanditswe n'abanyabyaha Bibiliya yuzuyemo amateka y'abantu bamaze abandi Bibiliya yuzuyemo amateka y'abantu bamaze abandi ba Dawidi intwari zo kwica Bibiliya yanditswe na ba Dawidi Bibiliya yanditswe na ba Pawulo babandi muzi amateka yabo sibyo Bibiliya idini ryita rikuvuga ngo ni ijambo ry'Imana ngo tugiye kurya ijambo ry'Imana ngo tugiye kwakira ijambo ry'Imana inyuguti Bibiliya igitabo muri Bibiliya cyakora cyo harimo hagaragaza ijambo ry'Imana ryabyo kandi twararibonye iri jambo ry'Imana ryaremye byose ni Kirisitu ni Yesu Kirisitu niwe jambo ry'Imana sibyo Yesu Kirisitu niwe jambo ry'Imana ngo nicyo gicyatumye ibiboneka bitaremwa mu bigaragara byavuye mu gusoma yandi magambo hari abantu nyine basanzwe bazi yuko ngo batunze ijambo ry'Imana mu rugo ugasanga umuntu atunze Bibiliya akaba azi yuko ngo atunze ijambo ry'Imana ni Kirisitu kandi ntabwo ritungwa mu rugo ntabwo ritungwa mu kabati ritungwa mu mutima nibyo rikumenyesha rero nibyo rikumenyesha byose kandi rikumenyesha byose kubwo kwizera iyo wizeye nibwo rikumenyesha byose Yohana igice ni cya mbere Yesu Kirisito ari we jambo ry'Imana ahinduka umuntu sibyo Yesu Kirisito ni we jambo ry'Imana uzongera kukubwira yuko nubaza umuntu ngo uyu munsi ngo ijambo ry'Imana ryatubwiye yuko ngo ijambo ry'Imana ritubwira yuko arimo kuvuga Bibiliya ujye uvuga ngo Bibiliya ivuga ko sibyo ariko wi confusing abantu ubabwira yuko ngo ijambo ry'Imana rivuga ko Yesu atuma abigishwa be yarababwiye ngo mubigisha kwitondera ibyo nababwiye byose ibyo Yesu avuga n'ibyo Bibiliya ivuga biratandukanye yego kuko Bibiliya icyo Yesu avuga akivuga binyuze mu mwuka wera twahawe muri Yesu Kristo duhabwa kubwo kwizera urumva
Sino Bibiliya irimo byinshi bitandukanye. Irimo byafasha abantu ariko irimo n'ibyasenya abantu. Kuko hari nuramo kusoma iby'intambara z'Abayisraheli n'abandi n'amahanga arabakikije ukareba ukuntu babatemaguraga. Nusoma ukuntu Samweli yacagaguye ba bantu. Sawuli yari yanze kwica urakuramo iki? Nuvuga ngo uribukuremo ko kwica abanzi bawe nta kibazo. Uribukuremo ko kutihanganira mutavuga rumwe nta kibazo. Ariko ijambo ry'Imana ariwe Yesu Kristo we ntabwo avuga ibyo ngibyo. Kandi uwo nguwo ntabwo agirwa n'umuntu ugifite kamere. Kwizera. Kwizera ni iki? Kwizera uzasanga mu idini nyine bakubwira bati abizera b'idini ryacu. Abizera mu itorero ryacu babyita itorero. Ariko itorero ni rya Kristo. Nta muntu n'umwe ushinga itorero. Ibyo bashinga ni imyanda iri aho ngaho, ni puberi ziri aho ngaho, ni gihenomu ziri aho ngaho baba barimo gushyiramo abantu. Sibyo. Itorero ryashinzwe na Kristo. Itorero rishingwa n'umunyabyaha ribaho se? Umunyabyaha ashinga itorero gute se? Imigani 14:8 baravuga ngo ubwenge bw'umunyamakenga ni ukumenya inzira ye. Ubwenge bw'umunyamakenga ni ukumenya inzira ye. Hariho inzira ebyiri. Inzira y'urupfu n'inzira y'ubugingo. Sibyo? Hariho inzira ebyiri. Yesu we iravuze ngo ni inzira ngari n'inzira ntoya cyangwa inzira ifunganye. Biblia ntagatifu baravuga ngo ni inzira gihogera. Rero umunyabwenge cyangwa ubwenge bw'umunyamakenga amenya ni ukumenya inzira ye. Uri mu yihe nzira? Uri mu nzira ya gihogera? Abanyamadini bose, abita abakozi b'Imana bose, iyo batwaye abantu baba bajyanye mu nzira ya gihogera. Mu nzira ya Kristo umuntu ajyanwayo n'umwuka wera. Ni Imana ikureshya. Ni Yesu Kristo uvuga ati ni Imana iko hagati y'ijuru n'isi nzireherezaho abantu bose. Sibyo? Ni umwuka w'Imana ukureshya kujya mu itorero rya Kristo. Ntabwo ari abantu birirwa bazenguruka imisozi na hehe hose. Ntabwo ari babandi baza kukwizeza ibitangaza. Ntabwo ari babandi bakubwira ngo ngwino dusengane, ngo ngwino wumve, ngo ngwino ngo hano Yesu, ngo ngwino urebe. Yesu yaravuze ngo niba babwira ngo ari hano abandi batari hano ntimuzabyemere. Ariko ubupfu bw'abapfapfa ni ukuriganya. Kuriganya. Mbese abariganya ni bande? Abariganya ni bande? Abariganya abantu ni bande? Nibo babagusha. Bibiliya twabonye ko hari ahandi ivuga ngo abanyabibi, naho ni mu migani ngo abanyabibi ntibashobora gusinzira bataragira uwo bagusha. Kandi kugwa twabonye ko ari ukugukura ku Mana, ari ukugukura kuri Kristo, ari ukugukura mu byizerwa kukujyana mu bindi by'imihango n'ibindi biri aho ngaho by'abantu mu nyigisho z'abantu. Rero abapfu cyangwa se ubupfu bw'abapfapfa ni ukuriganya. Kubwira gutinyuka ukabwira umuntu ngo reka kunywa inzoga runaka, inzoga za zindi zose zikorwa na Bralirwa, ukamubwira ngo reka kunywa inzoga ikorwa na Bralirwa ujye wimwera Fanta nazo zikorwa na Bralirwa. Ubwo ni ubupfu bunakabije. Harimo ubupfapfa bunakabije. Byose ni product za Bralirwa. Amazi ni amwe, abakozi ni bamwe, uruganda ni rumwe, gusa bitandukaniye he? Ingredient. Ibyo bashyiramo nta kindi. Ariko akakubwira yuko ubwo ngubwo ngo urimo gukiranuka kuko urimo kunywa Fanta.
bakakubwira yuko kuko waretse inzoga zikorwa na Skol ibyitwa inzoga ukanywa biriya bakora za panache n'ibindi bidasembuye ubwo ngubwo rwose ngo Imana ari aho ngaho igushaka bakakubwira kuko ubwo wakirandutse ubwo ni ubupfu ubwo ni uburiganya barakuriganije barakuriganije bakuriganije iki ubugingo bakubesha ubugingo bakakubwira bati buriya ntabwo Imana ishaka ko ntabwo Imana ntabwo ishaka ko abantu baryingurube sibyo ukareka ingurube ukazazurya ihene ukarya inkoko ukarya iki uti buriya rwose imbere y'Imana Imana irakwemera kubera kutarya ingurube kubera ko waretse ingurube ukareka imyenda runaka amapantaro imyenda migufi bya kwa kundi bayidefinisa neza imyenda ituruka mu ruganda rumwe ifite marike imwe bakakubwira ko uri umukiranutsi kubera ko wambara size ziri ndende ibirebire cyangwa bitagufashe bakakubwira ko undi ari umunyabyaha kubera ko yambara ibimufashe cyangwa bigufiye ariko byose bituruka mu ruganda rumwe ubwo ni uburiganya bw'amadini kandi amadini yo yose sibyo amadini angana amadini yose bakakubwira bati ijambo ry'Imana bakagusomera inyuguti we bakagusomera inyuguti ugataha uti nafashijwe wafashijwe n'iki n'inyuguti Bibiliya ubwayo iravuga ngo mu nyuguti nta bugingo burimo inyuguti ziricisha umwuka ni utanga ubugingo abafashwa muri ubwo buryo bw'inyuguti bahorayo yende ko tuzabyiga abafashwa n'inyuguti bahorayo baragenda ane bari umunsi umwe mu cyumweru bashyizeho gusenga bakazaza bafashirizwa aho ngaho bakagenda bakamara iminsi itandatu irindwi itandatu bibereye mu bindi bakabanza bagakamuka bamara gukamuka bakagaruka Yesu abwira umugore w'umusamariya akazi amubwira ati uwo kuri aya mazi azongera agira inyota buri gihe ni ukuva uragenda ukayanywa agashira ukagaruka ukavoma ukongera ukagenda agashira ukagaruka niyo mazi bavoma ku mariba yacukuwe n'abantu riya riba ryari yacukuwe na Yakobo ariko Yesu ati uwo ku mazi ngo ntazagira inyota ukundi iyo wakira agakiza ka Yesu ni rimwe bihuriramo unyurwa nabyo ntabwo ngira kumva ufite inyota y'agakiza ntabwo ngira kumva ufite ugifite kumva ushaka ijuru ufite ushaka ubugingo hoya wapi sibyo uhita unyurwa nabyo uhita ugera mu bwenge ngo ahubwo ngo imigezi y'amazi y'ubugingo bizatemba ituruka muri we uhinduka umugisha kugeza n'abo muturanye bagaprofita bakamenya yuko uzi Imana n'abo mukorana nabo bakabimenya kutavomye amazi yacukwe ariko agakiza ko mwidini umuntu azakubwira ati jyewe buriya jyewe nanywa itabi buriya nakijijwe itabi none se batanywa itabi uko ntabwo uramurira watubwiriza iki ubundi mu mwotsi aba mwiki ku buryo tubwira ko wakishijwe itabi ubundi mu mwotsi aba mwiki kinaretse inyama waretse kurya se icya mbere ni uko igifu n'ubundi warya inyama kugira ngo igifu cyuzure n'ubundi igifu uracyagishyiramo iyo utubwira ko mu gifu nta kintu gishyiramo bifite ubwengekere Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa mbere bavuga ku byo kwizera rero sibyo mu idini bigisha gukora umwuka wera wigisha kwizera uhamagarira abantu kwizera ngo kwizera ni iki rero kwizera ntabwo ari ugukora uzasanga abantu bavuga ngo kubwo kwizera ntanzibi kubwo kwizera
ntanzi kuko kwizera ndakoriye kuko kwizera ariko kwizera ntabwo ari ugukora kwizera nta nubwo bizana gukora ntabwo bitera abantu gukora ahubwo bitera abantu kumenya Yesu yabwiye abantu avuga ati muzamenya ukuri ukuri kuba batuye utaramenya uko kuri kandi ukuri ni Yesu utaramenya Yesu uri imbata ubuzima bwawe bwose ni ukubwira rero kwizera baravuga ngo abayobora igice cya 11 murongo wa mbere kwizera ni ukumenya rwose ibyiringirwa udashidikanya ko bitazaba kandi niko kuduhamiriza ibyo tutareba ko ari iby'ukuri sibyo kwizera ni ukumenya definition kwizera ni ukumenya mu idini wayigisha gukora bazakubwira rwose mu idini nomukugiye kuba umuyoboke w'idini uzamenye ko wiyangaje hari imirimo runaka ugomba gukora kugira ngo ubarwe nk'umwizera abizera bo mu idini bishingira ku mirimo bishingira ku byo bakora sibyo umuntu utarabatijwe mu idini ntabwo bari umwizera ibyo byose nzira mubizi kuko ntabwo yandikwa mu gitabo cyabo hari n'ibyo abatemerewe ushobora kumara imyaka 10 usengera mu idini utanga amaturo ugira gute ariko batakubara nk'umwizera wabo kubera yuko utarabatizwa ntabwo uri mu gitabo cyabo mu bitabo by'abizera hari n'ibyo batagukorera ntabwo bagushyingira ntabwo bagushyingura kandi uba mu idini ryabo ntabyo udakora kwizera mu idini bafite uko babidefinise kumwizera mu idini bafite uko igisobanuro cyabyo buri dini hari standard uba ugomba kuba wujuje kugira ngo witwe umwizera wo muri iryo dini ariko bibiliya iravuze ngo kwizera ni ukumenya kumenya ntabwo bisaba kuva mu idini rimwe ngo ujye mu rindi kumenya ni umwuka wera ugusanga akakumenyesha ibyo nanone Yesu yaravuze ngo uwo mwuka w'ukuri naza azabyigisha iby'ukuri bingana iki byose ni ukumenya kumenya biturutse he ku mwuka wera ukwigishwa n'umwuka wera apana kwigishwa n'abantu bize za teolojia sibyo kandi ukamenya rwose ibyiringiro udashidikanya mu idini nyine ubundi iyo ugeze mu idini uragukonfuzinga we niyo mpamvu ubona abantu bamwe akajya hariya ngo muba twite abasazi ariko ubundi muri n'abasazi uzabona abantu bavuga ko bakirijwe bameze nk'abasazi uzajya kubona ubona umuntu ibintu basigaye bakora ni ibintu bitari normal ubone umuntu aratinyutse ntabwo arishyura amafaranga y'inzu abamo akodesha afata amafaranga yose agenda yahe pasiteri urumva ngo arimo arakora umurimo w'imana arimo aratera inkunga umurimo w'imana gusa ubusazi hanyuma se ejo nyir'inzu nakwirukana bizagenda bite ntuzasenga ariko sinzi niba amasengesho ubundi arakora kuko maze kubona abantu benshi basenga kandi ibyo basengera n'ubundi bikanga bikaba ibyo bahagarika turahagarika turirukana gusa nk'umuntu amaze imyaka 30 ari umukene aho gutekereza uburyo bwo kwikura mu bukene akayoboka amasengesho iyo uyobotse amasengesho urushaho kuba umukene iyo wari umukene ukayoboka inzira y'amasengesho urushaho kuba umukene nubwo baguha bashobora kukubakira inzu ariko ntabwo baguha ibyo gutunga bashobora kuguha ibyo kurya by'ukwezi kumwe by'amezi abiri ariko ntabwo baguha
minerivare y'abana bashobora kuba minerivare y'abana ugasanga umuntu muzima aririrwa abantu avuga ko abantu bamuha minerivare y'abana gute umuntu muzima ubwo uri mugabo ki udashobora kwishakaho minerivare y'abana babyara udashobora kwishakaho mituweli uhora utegereje yuko ngo muzasenga ubundi bakabiguha uryama kuri matera wahawe ubwo si ubusazi ntugire n'isoni zo kubivuga ntugire isoni zo kuvuga ku myenda wambaye wayiguriwe n'abantu umuntu udashobora kwigurira imyenda ibyo si ugusuzuguza n'iyo mana niyo mana basenga barayisuzuguza bayitesha agaciro niyo mana basenga barayisuzuguza Yesu yaravuze ngo nimukiganyire ku bijyanye n'imyambaro n'ibyo kurya kuko atanga urugero inyoni ntabwo umva inyoni zakwicwa n'ibindi no mu nzara imeze gute inyoni zakwicwa n'ibindi nta nyoni yakwicwa n'inzara zakwicwa n'abantu bajya kuzirya zakwicwa n'impanuka zindi ariko nta nyoni yakwicwa n'inzara sibyo arangije Yesu ati imyambaro atanga urugero rw'uburabyo ubwatsi uko wakwambara uti yaravuze ngo Salomo yari umukire yari bose mwiza ariko ntabwo yigeze yambara nka kamwe mu turabyo two mu gasozi sibyo ariko biratangaje ko mu idini bigi iyo uhindutse umuyoboke w'idini mu idini bagushyira muri mu mitekerereze y'ubukene njya bukene kugezaho umuntu w'umugabo ahagarara imbere y'abantu nta soni akavuga ko imyenda yambaye y'umugore yambaye iy'abana bambaye byose babihawe n'abantu kisukura ubwenge kubura ubwenge kugeza hahandi umuntu asigara ari wa wundi uhora ateze ategereje ibyo bari bwohereze ni nabyo bibajyana mu manyanga ni nabyo bibajyana kwigisha ibintu bidahuye na Bibiliya urumva niyo myumvire yo kuba umuntu yumva yuko kugira ngo abone ibintu runaka hari ibyo agomba kuba yakoze ugasanga rero umuntu arindwa yiterera yahindutse umukinnyi wa komedi ugasanga abantu bitwa ngo ni abakozi b'Imana bahindutse abakinnyi ba komedi barirwa bikinira komedi barirwa wa mwuka birirwaga bavuga ko ari umwuka uturuka ku Mana barirwa bawuzura muri filime barawuzura mu ki kugira ngo ibonere amaramuko kubera iki niyo nzira idini ryabashyizemo ntabwo mwakabayemo mufata izina rya Yesu ngo mujye kurikinisha filime nimwaka ariko se ni gute mutakinisha izina rya Yesu filime mutazana izina rya Yesu muri mu masketch n'ibiki byose mu mafuti yanyu murimo mu maco y'inda kandi ko mwaramenye Yesu mumenye n'ubundi binyuzeho ngaho rero kwizera ni ukumenya kwizera ntabwo ari gukora kandi kwizera bizana sibyo kwizera bitera kumenya kwizera bitera kumenya kumenya bigatera kubaturwa muzamenya ukuri ukuri kuba baturwa sibyo Yesu arangije hasi aravuga ati umwana n'aba batura muzaba batuye by'ukuri mbese Yesu yaratubatuye yego turaba umudendezo Yesu Kristo yatugize abe umudendezo yaratubatuye kandi yatubatuye hehe ku cyaha ntabwo yatubatuye mu mirimo dukora imirimo ya hano mu isi tugomba kuyikora kuzageza ku mwuka wacu wa nyuma byaba byiza umuntu umwuka we wa nyuma urangiye arimo gukora ibimuteza imbere ibituma abe bamererwa neza agubwa neza urimo gukora ibituma
utifuza kwifuza nimwe mu ngeso mbi nazo zizanwa n'abanyamadini abantu bagahora bifuza bakifuza n'ibyo batakagombye kwifuza kugeza aho umuntu yifuza kuzajya mu ijuru kugeza aho umuntu yifuza ubugingo kandi Imana yaraduhaye ubugingo muri mu mwana wayo Bibiliya irabivuga akabisoma ariko yarangiza ati Mana uzampa ubugingo ndashaka ubugingo Imana izaguha ubugingo umuntu yakora ikintu runaka ati Imana iguha ubugingo ngusabiye ubugingo ngusabiye ijuru uransabira ijuru nge ntabwo najya mu ijuru kubera ko warinsabiye ijuru ndarifite uramutse wizera yuko Imana yaduhaye ijuru wizera ko Imana yaduhaye ubugingo wizera ko Imana yaduhaye imigisha yose mu buryo bw'umwuka muri Kristo Yesu ntabwo biriya bintu by'ibyifuzo byaba bigihari wifuriza umuntu ikintu ki adafite kandi ugasangarwa n'abantu barabyemeye rwose kuko umuntu yakwifurije ibyiza byose Imana yabiduhaye muri Kristo Yesu ibya hano mu isi Imana yarabiduhaye isi kiremo byose yarabiremye ibona ko ari byiza irangije ngo umuntu niwe winanirwa yego gusura imbere y'Imana cyo kwibwira ngo mpibi ni ubugoryi ni ukubura ubwenge urayistresa kubera iki kandi Imana yatanze byose yakwimye iki ariko mu ideni bazakwereka yuko nuramuka udasenze Imana itazabiguha ubuyobe bukomeye abadasenga usange abadasenga ahubwo bagakora bagafata umwanya wabo bagakora bagatekereza bakagira gute usange iby'isi byose bihindutse byabo babandi basenga baratekereje nibarangiza nibabona byakomeye bakubwire ngo ngo nawe ya ni igisubizo Imana nta muntu usubiza oya Yesu yabwiye abantu babwira ngo ko muri babi mukaba muzi guha abana banyu ibyiza so mu ijuru ntazarushaho ku ko muri babi ko abana banyu uzi kumenya ishuri ryiza ry'umwana kuzi kumenya ibyagirira ibirimo intungamubiri ukaba ari byugura kuzi ibikugirira neza wowe kandi uri mubi kwecyo bibaza yuko Imana kugira ngo iguhe ibikugirira neza iguhe ibyiza ari ugomba kubanza kubyisaba ugomba kubanza kubikorera abana bawe se ubibaha bakoze iki abana bawe se ubibaha bafashe iminsi ingahe y'amasengesho yo kwiyiriza no kugira no kwibabaza okay dukomeze turi mu buyobe bw'amadini inyigisho z'amadini ni ubuyobe Yohana 17:3 aravuga ngo ubu nibwo bugingo buhoraho kuba kumenya ko ari wowe Imana y'ukuri yonyine hari izindi Imana ariko hari Imana imwe y'ukuri iyo ngiyo rero ntabwo iba mu mazu yubatswe n'abantu iyo ngiyo ntabwo iba mu nsengero ntabwo iba mu nsengero iyo Imana y'ukuri ntabwo iba mu nsengero ubu nibwo bugingo buhoraho ntabwo ubugingo buhoraho buva mu mirimo y'abantu ntabwo biva mu by'abantu bigomwe n'ibindi sibyo ahubwo buva mu kumenya kandi kumenya twabonye ko bizana no kwizera kumenya ko ari wowe Mana y'ukuri wenye yonyine bakamenya n'uwo watumye ari we Yesu Kristo nta kubaka insengero birimo nta gutanga kimwe cumi birimo nta gusura abarwayi nta gukora bya bindi byose amadini bwo kubwira yuko ari ugukiranuka ari imirimo y'Imana nta birimo ubu nibwo bugingo buhoraho kuba kumenya Imana naho se kumenya Imana bakamenya na Yesu watumwe n'Imana naho bindi byose bakubwira rwose ntacyo byakumarira mu rwambe rwa Yohana 5:20 kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge
yego umwana w'Imana yaraje duha ubwenge sibyo ngo tumenye iyukuri kandi turi mu yukuri uzasanga abantu barimo gushima Imana ngo ko ngo batigeze biga gusoma ariko ngo Imana yabigishije gusoma Bibiliya ye ngo kugira ngo bamenye koyi ntabwo gusoma Bibiliya ari byo bizana kumenya Imana oya kujya gusenga cyane guhora mu masengesho mu byumba by'amasengesho n'ibiki byo ntabwo ari byo bituma umenya Imana oya sibyo ahubwo nuko kumenya Imana tumenyeshwa na Yesu kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye iyukuri kandi turi mu kandi turi mu yukuri sibyo kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo iyo niyo mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho na wowe nguri mu idini kosa umuntu afite n'isoni zo kuvuga ngo jyewe ngo jyewe ndi umurokore ngo ahanaha jyewe ndi jyewe twebwe kwa kanaka turakizwa we kwa kanaka bazima kwa kanaka muri zina sengero nta mana ibayo abamenye imana y'ukuri naba ari muri Kristo Yesu ntabwo ari mu ntabwo ari ababarizwa mu idini runaka oya naba ari muri Kristo Yesu sibyo iyo niyo mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho muri Kristo niho ubugingo buhoraho bubonekera naho muri bya bindi idini rigushoramo rikakubuza kwikorera ibyo wakagombye gukora ukiri hano mu isi bira n'ubuyobe gusa buri aho ngaho nta mumaro bigira nta mumaro bigira habe na muki sibyo Imana ntabwo ikorerwa ijuru rikorerwa ubugingo bukorerwa bye bye ubugingo buhoraho ku munsi w'imperuka ibihembo by'ibyaha ni urupfu impano y'Imana n'ubugingo buhoraho muri Kristo Yesu itangirwa ubuntu Imana ntigurisha agakiza Imana nta kintu na kimwe igukeneye kugira ngo iguhe agakiza yaduhaye agakiza muri Kristo ku buntu kutizera ibyo ngibyo nibyo bituma ujya kwirwa ugira ibyo ukora ngo urimo urakorera Imana ukihera nyine abanyenda mbi bakirira nta utandukaniye na babandi baterekeraga nta utandukaniye na babandi bajyaga babagira Imana ibiki barangiza bagakira ahantu bazikirira nta bitandukaniye bakarya ibyo basaguye ngo bahaye Imana imbeba zikabirya nta bitandukaniye buryo amadini nta utandukaniye n'iriya mihango yakorwaga icyo gihe baterekera n'icyo icyo gihe bagira ibyo baha Imana ntabwo Imana bayiha Imana ntirya Imana ntinywa Imana ntabwo ikeneye aho ngo bayisengera ngo uheza ngo ugasanga abantu batanze amatapi bagize gute reka da abantu barimo baratanga barimo barubakira Imana reka nze nkwereke icyo bibiri bivugaho ibyo ngibyo bijyanye no kubakira Imana mu idini n'abakozi b'Imana amadini akorera Imana akorera Imana bavuga ko bakorera Imana nuvuga ngo ni imbata z'Imana ni abapagasi b'Imana ntabwo ari abana b'Imana nyamara Bibiliya itwereka ko Yesu yaje kugira ngo duhinduke abana b'Imana yatugize abana b'Imana abamwizera nyamara iyo wubatse idini uhindutse umukozi w'Imana Yohana 8:35 imbata ntiba mu rugo iteka ahubwo mwene nyirarwo niwe urubamo iteka abana b'Imana nibo baba muri Kristo iteka ryose nibo abana n'Imana iteka ryose ariko abakozi b'Imana nyine biterwa naho bweze uzasanga umuntu yavuye mu idini runaka ajye mu rindi bitewe n'uko opportunité sibyo n'imibereho yaho ngaho agiye ari myiza kurushaho yarari uzasanga umuntu ava mu idini rimwe ajye mu rindi akurikiye inyungu z'ibifatika sibyo abakozi abakorera ibihembo abo ngabo buri gihe nyine aho ibihembo ari byiza kurushaho niho bajya
ntabwo rero abana b'Imana bo si uko nguko baguma ku Mana iteka ryose kuko cyane cyane ko Imana ntabwo bakora abana b'Imana ntabwo bakorera Imana nk'abakorera ibihembo ariko bazakubwira ko bazahembwa uzasanga barushaho gukora cyane barushaho kurara amajoro barushaho kuvunika barushaho gukora n'ibidakorwa ngo barimo bari muri kompetisiyo kugira ngo bazahembwe byinshi inda nini kwikubira kwikunda Yesu yaravuze ngo ushaka kuba mukuru mu bwami bw'Imana abe umugaragu w'abagenzi be sibyo none abandi kubera ko yigishijwe yuko ngo uzakora byinshi ngo azahembwa byinshi sibyo arakora akajya agakora n'ibyo abandi bakagombye gukora akajya no mu nshingano z'abandi agakora akarenga limiti agakora ntaruhuke ugasanga umuntu ngo yishwe na siriminaje ngo ari mu murimo w'Imana ntabwo kuko Imana abongo ntabwo bakorera Imana ubu ni ubucakara ni ububata kandi Yesu aravuze ngo muzamenya ukuri ku babatura ntabwo wabaturwa rero ngo nurangiza Imana ikujyane mu bubata bwa bundi sibyo ahubwo ubuhinduka ubu mudendezo usigara ukora ibyo ukoze ukabikora umutima ukunze ukabikora umutima rwose wumva wuzuye amahoro ukurya mugasinzira ibyakozwe n'umwa 7:48 nyamara isumba byose niba mu nzu yubatswe n'amaboko nk'uko wa muhanuzi yavuze sinshaka kubijyamo mwanywa kiranzuki sibyo niba muhanuzi yavuze ngo mwanywa kiranzuki ndumva ari muri Yesaya hari sibyo ibyakozwe n'umwa 17:24 nyamara isumba byose niba mu nzu yubatswe n'amaboko sibyo ibyakozwe n'umwa 17:24 Imana yaremye isi n'ibirimo byose iyo kuko ariyo mwami w'ijuru n'isi niba ku nsengero zubatswe n'abantu Imana abantu basanga mu nsengero Imana iba mu nsengero aho bite insengero ni Imana ikigirwamana yego ntabwo ntinya kubivuga ndetse ntikorerwa iyo ngiyo nayo ntikorerwa niba kugira ujya gukorerwa ujya gukorera Imana ishaka kuyikorera uzamenya ko iyo Mana bakorera atari Imana yaremye ijuru n'isi 25 kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo akennye ngo Imana irashaka ko muyikorera ibi iyo Mana ikeneye ko bayikorera ni Imana ikigirwamana ni Satani ni Imana y'umwijima sibyo kandi ntikorerwa n'amaboko y'abantu nkugira icyo akennye kuko ariyo yahaye bose ubugingo abanga niki bose ubugingo bazakubwira ko ibyo ukora ari ukugira ngo Imana iguhe ubugingo ariko sibyo Imana yamaze guha abantu bose ubugingo hanyuma se ugiye kubukorera ute kuko kutizera ko Imana yaguhaye ubugingo uzagwa mu mutego w'idini wo kujya gukorera ubugingo bitume ugiye gutuka Imana ugiye gutuka umwuka wera uteye umugongo ubwami bw'Imana kuko ariyo yahaye bose ubugingo no guhumeka n'ibindi byose n'ibindi bingana iki n'ibindi byose hanyuma bya bindi bakubwira ko ugomba gusaba Imana bya bindi mu masengesho birwa basaba Imana ni ibiki iki Imana itaguhe ni iki nuko ubuza kwizera ubundi nta kimana yatwimye yaduhaye byose guhera ku bugingo iby'ijuru ndetse n'iby'isi n'ibya hano mu isi Imana yabiduhaye ntacyo yatwimye ari amaganya yo mu masengesho biriya bintu byo kutanyurwa abantu bigira mu idini bagahora basaba ni Imana ikigirwamana ntabwo ni Imana baremye mu rwa 2 Korinto igice cya 11:14 baravuga ngo kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo iki gice cya 11 guhera ku 12 byaba byiza muhasomye
kuko harimo amagambo nayo agaragaza uburyo ki abiyita abakozi b'Imana atari abakozi b'Imana mu by'ukuri, ahubwo ari abakozi ba Satani. Imana ntabwo igira abakozi. Imana ntabwo igira abakozi. Mu rwa kabiri cumi na kabiri, cumi na rimwe, cumi na kabiri, reka masome nihuta, haravuga ngo ariko ibyo nkora nzakomereza kubikora kugira ngo nkure urwitwazo ku bashaka impamvu byo guhamya ko bameze nkatwe mu byo birata. Bene abo ni intumwa z'ibinyoma, ni abakozi bariganya, bigira nk'intumwa za Kirisito, kandi bigira nk'intumwa za Kirisito, kandi ibyo si igitangaza kuko na Satani ubwe yihindura nka marayika w'umucyo. Nuko rero ubwo bimeze bityo ntibyaba igitangaza kugira ngo abakozi be nabo bigire nk'abakozi bagabura ibyo gukiranuka, iherezo ryabo rizahwana n'imirimo yabo. N'imirimo yabo, abantu bataye akazi, abantu bataye ibyabagaburiraga n'ibyari bitunze imiryango yabo, baza gushinga za shene za YouTube ngo barimo baravuga ubutumwa bwiza, bagamije iki? Bagamije indonke. Birirwa bavuga ubusa, urumva? Ni kimwe nyine n'abashinga amadini, abantu birirwa ngabo baririmbye indirimbo ugashaka ikintu kino ukakibura. Abantu barirwa baririmba ibintu byuzuye amaganya, ibintu byuzuye amatiku, ngo baririmba gospel, ibintu byuzuye ubwibone n'ugukora iki, ngo baririmba indirimbo zihimbaza Imana. Barimo barishakira amafaranga, barishakira views kandi barazibona, kubera ko bahumuriza abafite imitima yabaye akaheba, babwira abantu yuko bazajya mu ijuru kubw'imirimo yabo, urumva? Kandi icyo ni ikinyoma gikomeye. Bayobya abantu bo bagatunga imiryango yabo, ugasanga abantu bambaye neza, bafite amazu, bafite za kamera, hari abajya bambwira ngo nta kamera, ngo ibintu byanjye ngo biri furu, ngo ntabwo bigaragara neza, ntabwo nkeneye kugaragara. Dukwiriye kubana n'ibyoroheje ariko tukavuga ukuri. Dukwiriye kwemera, ukaba wakwemera, genda ugasonza, ariko ntujya gushakira umugati mu kuvuga izina rya Yesu, ntujya gushakira amafaranga, ntujya gushakira za views, za subscribe, amazu, amamodoka n'ibindi, ubutunzi bwa hano mu isi mu kugera gute? Mu kuvuga izina rya Yesu mu buryo bucuritse, sibyo? Amashusho yanjye ntabwo agaragara neza, ndabizi shaka, ariko icyo nshaka si uko ngaragara neza, icyo nshaka ni uko abantu bumva icyo mvuga, nuko bumva icyo Bibiliya ivuga, sibyo? Abagabo n'abakozi ba Satani rero ntabwo Imana igira abakozi, ariko bigaragaza, bifata, bitwara nk'abagabura ibya Kirisito, ariko bagabura ibya Satani, sibyo?